Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakozi ba radiyo Inkingi basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo Inkingi Buruseli mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 12 muri 2021. Nkuko rero mubimenyereye buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 11 kugera ejo ku cyumweru ku itariki ya 5 y'uku kwezi kwa 12. Tudatinze rero reka mbabwire inkuru nyamukuru nasomye nabonye twagombye gutindaho nuko dosiye ya Rusesabagina ikomeje guhagama leta y'u Rwanda, ikomeje kuyihagama ku buryo bifite ingaruka leta y'u Rwanda itarebye neza zayigereza kure mu bubanyi bwayo n'ibindi bihugu. Reka turebe muri make ibyo amakuru cyane cyane amakuru mpuzamahanga yabivuzeho. Ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa 12 niho iyi nkuru yatangajwe muri Lantos Foundation ivuga ko Lantos Foundation nyine imwe yahaye Rusesabagina umudari yifatanyije n'abakobwa ba Rusesabagina kugira ngo basabire u Rwanda icyo bita Magnitsky Sanctions. Magnitsky Sanctions ni ukuvuga ibihano byitiriwe uriya mugabo witwa Magnitsky. Ibihano bya Magnitsky ni ibihano bikomeye cyane. Ibihano bya Magnitsky ni ibihano byafatiwe abagabo bakomeye bo mu Rusiya. Icyo gihe hari hapfuye umugabo witwa Magnitsky Sergei Magnitsky apfira mu munyururu rero. Icyo gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatira ibihano abantu bakomeye bose bo mu Rusiya b'abategetsi, cyane cyane abari bafite imitungo mu Rusiya ndetse n'abandi bashaka gutembera mu bihugu Amerika ishobora kugira mu ijambo. Ibyo bihano rero byafashwe mu kwezi kwa 11 no kwa 12 niho babifashe barabitora mu 2012. Noneho itegeko ryaho, iryo tegeko rero ubu baryita itegeko rya Magnitsky. Magnitsky ni kuvuga ko ubu ngubu umuntu wese wica amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, cyane cyane iyo bakomeye ari nk'abari aba perezida cyangwa ibihugu bitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, babifungira amazi n'umuriro. Ni ukuvuga ko abantu babo badashobora gutembera uko bashaka, ni ukuvuga ko amafaranga babitse hanze kugira ngo bazayabikuze bizababere ingorane. Mbese n'itegeko rikomeye cyane. Ibi rero aba bakobwa ba Rusesabagina nongeye gushimira akazi bakomeje gukora bagira ngo babohoze Rusesabagina kuko arengana. Murabona nyine bajyanye muri Catherine Lantos Sweat, niwe bagiyeyo bajya mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza. Murabona ahangaha baravuga ngo murabona meeting participant, ni ukuvuga inama bakoze harimo Lisi Rusesabagina, umukobwa wa Rusesabagina, hanyuma hakabamo umuntu ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, haranira uburenganzira bw'ikiremwamuntu w'umucamanza Tone ni witwa Kate Gibson, hakabamo Karine Kanimba umukobwa wa Rusesabagina, hakabamo n'igikomangoma Helen Kennedy nawe ni umuntu ukomeye cyane, urumva ni baroness ni ukuvuga ko n'abantu b'ibikomangoma baba bavuka muri uriya muryango cyangwa se barahawe ubudahangarwa. Hanyuma hakabamo rero n'uriya mudepite witwa Bill Browder, hanyuma hakabamo na Anais Kanimba, hakabamo ndetse n'umunyamakuru, umuntu ushinzwe ibintu by'amakuru media personality Paul Brezard, hanyuma hakabamo na Lord Daniel Brennan. Murabona ko ari benshi aba badepite bahuye na n'uriya mudamu muri Lantos Foundation n'abakobwa ba Rusesabagina ko ari batatu. Bakaba rero baravugaga ko u Rwanda na abategetsi bafatira ibihano bya Magnitsky, bakabifatira cyane cyane mu ikubitiro muzi ko bavuga ko bizafata uriya Johnson Businge wari minisitiri w'ubucamanza ndetse hamwe na Colonel Ruhunga, kuko ari bo ba mbere mu ikubitiro bashimuse Rusesabagina, cyane cyane ko barabyiyemereye. Muribuka ko uriya Johnson Businge yemeye ko u Rwanda ari rwari ikindege kugira ngo bajye gushimira Rusesabagina, ndetse yemera ko bamushimuse. Ni ibintu bitoroshye bizabagaruka
bizabagaruka cyane ndetse murabona ko nk'ubu ngubu David Himbara arimo aribaza niba Kagame yarigaruriye Ubwongereza ku buryo yavuga ngo Johnson Busingye ngo ajye kuba ambasaderi hariya mu Bwongereza. Himbara aribaza ati niba Kagame yarifatiye Ubwongereza ati naho ntabwo byumvikana niba Busingye bazamwemerera nko kuba ambasaderi hariya mu Bwongereza. Iyi ni inkuru yanditse vuba ngaha hashize iminsi 3. Arimo rero iyi foto ni ya Kagame ari kumwe na minisitiri w'intebe w'Ubwongereza. Muri nyandiko rero ni ya Himbara wa professeur wahoze ari umujyanama wa Kagame mu byerekeranye by'ubukungu, aribaza niba Abongereza cyane cyane uyu minisitiri wabo w'intebe azemera ko bafata minisitiri umaze gushimuta abantu bakamugira ambasaderi mu Bwongereza. Baravuga ati byaba ari agahomamunwa, ni ukuvuga ko aravuga ati Kagame ntagira n'isoni kuko aravuga ngo ni arrogant. Ni ukuvuga ati ni nko kwereka abantu ko ntacyo bimubwiye kubona umuntu umaze gushimuta abantu akamukura kuba minisitiri w'ubucamanza akavuga ati genda ujye mu Bwongereza. Aribaza rero uti uyu Boris Johnson minisitiri w'intebe niba azemera Busingye nka ambasaderi ni ikibazo gikomeye cyane ndetse aranavuga ati n'abantu b'abahanga n'abandi bose bakurikira iby'Ubwongereza barimo ribaza niba ibyo bintu bishoboka. Mu kindi kinyamakuru cyitwa La Liberté naho nanone Himbara aribaza tese Kagame n'umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth na Rusesabagina na Commonwealth aravuga ati ni ikintu cy'ingorabahizi, ni ikintu cy'ingorabahizi kuko arimo aribaza uko bizagenda kuko aravuga ati Commonwealth ni umuryango ubundi ikintu cyayo cya mbere ni uguharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ntabwo rero u Rwanda rurimo rwerekana ko rutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni ukuvuga rero ko kandi Commonwealth yemeye kwizabera mu Rwanda. Urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane n'ihurizo rikomeye. Baravuga ati ese tuzemera tujye mu Rwanda dushyigikire ingoma y'igitugu yica abantu ikabafungira ubusa ikabashimuta? Ni ikibazo rero giteye ubwoba cyane cyane ko iriya nama ya Commonwealth umwami Elizabeth nyine aba ari we wihagarariye. Ni impuza n'ihurizo rikomeye, mbese niyo mpamvu Himbara yakoresheje iyi ntuza ati embarrassing ni ukuvuga embarrassing situation, ni ukuvuga uti ibi bintu ihurizo ryabo ibyo ni ibihe kwa amagorane. Ni ukuvuga rero ko dosiye ya Rusesabagina ikomeje gushyira u Rwanda mu magorane ndetse n'isi yose. Murabona ko n'Abongereza bafitiye iki kiriya kibazo gikomeye cyane, ari cyo kwemera ambasaderi Johnson Busingye cyangwa se ari cyo kugira ngo iriya nama ya Commonwealth izabere mu Rwanda. Ntabwo ari ibyo gusa kuko muri iki kinyamakuru cyitwa Unheld baribaza bati Andrew Michel's friends in Rwanda. Ni nko kuvuga ati inshuti za Andrew Michel mu Rwanda. Ni inkuru yanditswe n'umunyamakuru witwa Ian Buller. Ian Buller rero umunyamakuru ukomeye cyane uzwi. Yanditse rero ku itariki 2 z'ukwezi kwa 12 ejo bundi. Uyu munyamakuru rero aravuga iby'uyu mugabo Andrew Michel rero impamvu amutindaho nuko atari umuntu usanzwe. Ntabwo ari umuntu usanzwe kubera ko yigeze kuba minisitiri ushinzwe ubutwererane n'amahanga, cyane cyane wari ushinzwe iby'imfashanyo Ubwongereza butanga n'amahanga. Uyu mugabo rero yaragiye ishoreke ishumi ya Kagame, ntabwo ari ishoreke. Uyu mugabo yaragiye abishumi ya Kagame akaba ari we umuvugira ahantu hose cyane cyane mu Bwongereza. Twari tumenyereye Tony Blair wabaye minisitiri w'intebe, ariko burya hari undi utayivugwa n'uyu nguyu Michel rero nkuko nari maze kubibereka barimo baravuga bati yabaye ishumi ya Kagame kandi uwo muntu yica uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Murabona ko barasubira muri ya nkuru bavuga ko abakobwa ba Rusesabagina bahuye n'uru Baroness Cyagikomangoma ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ategeka ibintu by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Bagiye rero guhura nawe naberetse ifoto ye mu kanya. Rero Andrew Michel bakavuga bati uyu Kennedy Baroness aravuga ati Andrew Michel rwose nigeze kujya numvikana nawe atari ko yageze aho asa naho yabaye impumyi cyane cyane aho atangiye gushodekana na Kagame
ati biteye ubwoba, ati biteye ubwoba kuko ubundi yari umuntu ushyira mu gaciro, atari kongera ngo ni ukubera hari ibintu by'amafaranga, kuko hari aho bagera bakibaza bati iyo Miceli yaragaciye yageze kubera ibintu by'amafaranga, asa naho ubwenge bwe yabushyize mu gifu nk'uko babivuga, kuko baravuga bati Andrew Miceli bamuriha ibihumbi 39,600 ku mwaka, ni amafaranga menshi cyane. Ni ukuvuga ko kuko ngo abakoze akora iminsi 9 ngo for just 9 days advice on African matters. Ni ukuvuga ko baravuga bati ngo atanga inama ku bintu byerekeye Afurika, hanyuma muri iyo minsi 9 bakamuha ari amafaranga ibihumbi 39,600 by'amarivure sterling. Ni amafaranga menshi cyane rero mu madolari, ari muri 50,000 n'ibindi hari. Hanyuma rero ayo ngaya ngo bayamuha ku kwezi, ni ukuvuga ko kuri iminsi 9 bakamuha amarivure sterling ibihumbi 39,600. Aha rero uyu munyamakuru aravuga ati ni ukuvuga ibihumbi 4,400 ku munsi by'amarivure sterling. Ni ukuvuga ko muri izo nama atanga inshuro 6 iminsi 6, aravuga ati afata amafaranga ibihumbi 142,600 ku mwaka. Ingaya rero y'amafaranga atuma agenda avuga ati Kagame n'umuntu mwiza rwose, ahantu hose akagenda akomakoma avuga ati ntibishoboka. Uyu mugabo rero ngo afite imyaka 25, yahoze ari yigeze no kuba old MP, yigeze no kuba umudepite n'ibiki byose. Ubu rero harimo nyine ari amafaranga rero afata, baravuga ko ari amafaranga menshi cyane adagize aho ahure nayo bamuhembaga igihe yari ministre. Ni ukuvuga rero ko uyu munyamakuru arasubiramo ko iki gikomangoma Baroness Kennedy n'abakobwa ba Rusesabagina ndetse na bamudamu muri Rantos Foundation ko bateranye kugira ngo basabire u Rwanda, abanyarwanda bamwe babasabire biriya bihano byo bita Magnitsky sanctions. Ni ukuvuga mbese ko nk'abariya ba John Ruhunga, Colonel Ruhunga yize mu Bwongereza, rero hari n'udufaranga afiteyo, ashatse yatangira kureba uko bigeze ko kugira ngo azongere kuyakorera bizaruhanya. Muzi ko muri biriya byo gushimuta Rusesabagina bavuzemo n'undi witwa umuntu wo muri RIB witwa Mbanzabugabo Michael, nawe niba uzi ko abanyarwanda rero bari cyane cyane abari bafite amafaranga menshi, harayo bafata, harayo bambura, harayo abantu babashinga akantu, bose rero bayabitsa hanze. Ni ukuvuga rero ko ibyabo bigiye gusubirwamo, kuko iyo gufatiye biriya bihano ntabwo babafatira ibihano, ntibabahavize kugira ngo bashobore kujya gusura amahanga, ndetse n'imitungo bafiteyo bakayifata. Mu binyamakuru bakomeje kuvuga nyine Colonel Ruhunga bavugana na Ministre Busingye Johnson, niyo mpamvu nyine n'ibintu byo kujya kuba ambasaderi mu Bwongereza biteye ubwoba. Abavuga bati se mama abongereza bazamwemera, batireka turebe. Ni ibintu rero biteye ubwoba, ariko bizagenda bimanuka bifate nabo ngabo ba Michael Mbanzabugabo, bifate uriya mupasiteri witwa niyo mwungeri, muzi ko afite ubuhungiro hano mu Bubiligi, ngo ufite n'ubwene igihugu ndetse, ariko sinzi niba yaragarutse cyakora nagaruka kurumva ko biriya bihano bizamugonga. Kandi hano baramureze ko ari umuntu ushimuta abantu, bazamurega iterabwoba. Ni ibintu rero bitoroshye, niyo mpamvu navuze ni dosiye ya Rusesabagina reka nyihereho, nuko ni dosiye ikomeje guhaga mu Rwanda ndetse itari yarangiza no kuvugwa, kuko igihe batarafungura Rusesabagina iyi dosiye izakomeza ibabere agateranzamba. Muri byo rero nababwiraga by'ibihano bishobora no kongeraho n'iyi nkuru ya One News ivuga ko abanyamerika nabo barimo bavuga ko uyu Perezida Biden muzi ko yakoresheje inama yerekeranye na demokarasi, ntabwo yayitumiyemo Kagame nyine kubera ko ari umunyagitugu, ariko muri iyo nama bavuze ko ibihano bigiye gufatirwa ibihugu byose bitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni ukuvuga rero ko u Rwanda narwo rugomba kuba nanone rugiye kujya kuri lisiti y'ibihugu bitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ndetse bigahura n'ibi bihano abanyamerika ejo bundi bamenyesheje mu nama Biden yari yakoresheje muri ibyo bintu byo gushyigikira demokarasi. Tukiri kuri iki gikarero cy'umubano w'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nababwira n'iyi nkuru yatangajwe muri ikinyamakuru The Verge yo ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 12 uyu mwaka. Iravuga ko za telefone z'abantu bakora muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika
nayo yumvirijwe. Ibi ngibi rero baravuga bati ntibishoboka, ni scandale, ni ukuvuga n'agahomamunwa, mbese n'agahomamunwa kubera ko abo bantu ngo bakoraga mu Buganda benshi. Donc at least 9 employees of US State Department working in or with Uganda has their iPhone hacked with spyware made by NSOA Group. Ahangaha rero baravuga bati abantu 9 b'Abanyamerika bakoraga cyangwa se bafitanye umubano n'Ubugande, bakora mu bintu byerekeranye na Uganda, ati barumvirijwe rero baravuga ko iki kinyamakuru The Wall Street Journal cyabivuze ndetse na Reuters ikabivuga. Baravuga rero bati ibyo bintu n'igitangaza, barabumvirije. Noneho ikinyamakuru nyine Reuters murabona nyine ko yabivuze, Reuters US Department hacked. Baravuga bati abantu batabakozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika telefone zabo zabaye hacked ni nko kuzinjiramo ku ngufu bakoresha uburiganya. Nyine ya kompanyi y'Abayisiraheli niyo yazibya byinjiyemo, ni societe yitwa NSOA Group. Abandi babivuga n'iki kinyamakuru cyitwa The Wall Street Journal, nacyo cyarabivuze nyine kivuga ko Apple yabwiye departement y'Abanyamerika nyine ko za telefoni z'abantu babo, aba bantu rero ngo bari bafite iPhone, ko nyine zumvirijwe n'iriya societe NSOA Group. Ariko mu byo nyine bavuga ni ukuvuga ko iyi societe yumvirije bari Abanyamerika bari i Bugande. Ngira ngo murumva aho bishya bishyira, ni ukuvuga ko Abanyarwanda kubera ko batumvikana n'Ubugande kandi bakavuga bati bari Abanyamerika bakorana n'Ubugande bavugana n'Ubugande iki, wenda niba barimo batugambanira, niyo mpamvu bumvirijwe rero muri ya list ndende y'ibihumbi 3500 Leta y'u Rwanda bavuga yumvirije n'aba Abanyamerika bari barimo. Murumva rero ko umubano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda ntabwo ibintu bizashoboka, ntibizabasika wa mugani w'Abagande, haracyarimo ingorane zikomeye cyane. Ndetse iki kinyamakuru cyo cyitwa The Guardian yo iravuga rwose ko ari ibintu amoral ni ibintu, mbese ibintu bidakurikije ikintu. Amoral ni ikintu biteye isoni kubona muri iki kinyejana cya 21 hari abacanshuro bakoresha batera ibibazo bakoresheje iyi societe NSO. Iriya rero kariya kantu yahimbye k'akamashu nyine niko kabamaze karabarangije. Reka turebe umugabo wayihimbye, nigeze kumubona ahangaha, reka nze mubereke umwe mu bayitegeka. Uyu mugabo rero ngo yitwa Shalev Hulio ngo yagiye mu Washington kugira ngo arebe ko yakomakoma Abanyamerika, akababwira ati nyabona ntabwo rwose twabumvirije, ati n'abantu bakoresheje porogaramu yacu, atari ko ntabwo ari twebwe. Ariko nuko nababwiraga abantu barabibonye, murabona nka hano kuri Twitter, murabona Normand Ishimwe aravuga ati abadiplomate b'Abanyamerika biyongereye kuri ya list ndende y'ibihumbi 3500 bagiye banekwa n'u Rwanda bakoresheje uburiganya bwa Pegasus. Ni ukuvuga rero ko nkuko nababwiye, kubera ko umubano w'u Rwanda na Uganda ari mubi, baravuga bati bari abantu bakora muri Amerika, reka turebe bakorana n'Ubugande b'Abanyamerika, reka twumve ibyo bavugana. Muribuka kandi ko kuri ya list u Rwanda rwumvirije hari Abanyamerika benshi, harimo abitwa ba Ruhunda bari bashinzwe n'amahanga, hari abategeka ingabo, hari mbese abantu bakomeye bose bo mu Uganda basanze bari kuri iyo list u Rwanda rwumvirije. Ni ukuvuga rero ko n'abari Abanyamerika bariyo nabo biyongereye kuri iyo list. Ntabwo rero byoroshye. Justine Bahunga baravuga ati birababaje kubona amahanga amafaranga afasha u Rwanda ayajyana muri ibintu byo kumviriza abantu, kandi ndetse amahanga amwe akomeza kuvuga ko u Rwanda ari igihugu cyiza, ndetse ati nabyo birababaje. Abantu bagombye kwisubiraho bakumva ko ibintu amazi yarenze inkombe, bakareba uko bagarura u Rwanda mu buryo, cyangwa se bakarufatira ibihano nk'uko twabibonye biriya barimo basaba mu rubanza rwa Rusesabagina ibihano bya Maganisiti.
indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru ni inkuru yerekeranye n'umuryango witwa ibuka ngira ngo murayizi, abari mu Rwanda murayizi ko yakamejeje, ariko ntabwo ari mu Rwanda gusa no hanze hano yarakamejeje. Ibuka rero n'umuryango ugizwe n'abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi. Uyu muryango rero abantu bajya bamenya, ariko uyu muryango wavukiye mu Bubiligi mbere yo kujya mu Rwanda. Ibuka yavukiye hano mu Bubiligi. Uyu muryango rero ukaba urimo amakimbirane menshi cyane. Murabona nk'ikinyamakuru Rosoir cy'Ababiligi cyaranditse ngo Rwanda l'association Ibuka devra s'expliquer devant un tribunal belge. Ni ukuvuga ati umuryango Ibuka ugomba kwisobanura imbere y'ubucamanza bw'Ababiligi. Baravuga rero ko uyu muryango ugomba kuzajya imbere y'ubucamanza itariki 9 z'ukwezi kwa 12, ni ukuvuga kwa kane nibo bazajya mu bucamanza. Baragirizwa rero kuva mu 2018 batarigeze batanga impapuro zerekeranye n'ukuntu bakoresha amafaranga bagiye bahabwa y'imfashanyo. Iyi nkuru tubona mu kinyamakuru Rosoir, iki kinyamakuru Jambo cyayigarutseho igihe kirekire. Iki kinyamakuru cyanditse inyandiko ndende kivuga kiti Ibuka Belgique bientôt dissoute par la justice belge. Ni ukuvuga batese umuryango Ibuka ubucamanza bw'Ababiligi bugiye kusesa. Murabona aho uyu mudamu witwa Ryamukuru Felicité niwe uyitegeka, ariko uyu muryango urimo ingorane nyinshi cyane kubera ko nkuko tubisoma baravuga ko Ibuka izajya imbere y'ubucamanza nyine ku itariki ya 9, no kuvuga kwa 4, ikazitaba saa 8. Hanyuma nkuko nari maze kubabwira baravuga ko itigeze itanga impapuro les extraits bancaires z'ukuntu bakoresheje amafaranga yabo mu 2018, 2019 n'2020. Ibyo rero ngo nibyo Menge ngo yabajije izo mpapuro. Maître Menge niwe waburanira, muzi ko Maître Menge ari avoka wa Kagame, ubu rero niwe waburanira. Ikintu rero iyo ndwara Ibuka irwaye nuko Ibuka harimo naho ikibazo cy'amafaranga menshi. Ikibazo cy'amafaranga menshi cyane cyane ko bagiye baha amafaranga ariko ntibashoboye kwerekana uko bayakoresha. Murabizi ko Ibuka ya hano n'ubutegetsi bwa hano wiha amafaranga, ndetse Ibuka yashoboye no kugirana umubano n'abandi bantu bisi bakorewe jenoside. Ni abantu rero bakize rimwe na rimwe babaha akantu kagaragara ku buryo bafite amafaranga menshi, ariko ayo mafaranga nyine bayakoresha mu buryo bishakiye, bakagenda nibatange uko bayakoresheje. Hanyuma rero ikindi nuko abantu bayibuka nyine bamwe babonye ko imerewe nabi, nkuko tubisoma muri kinyamakuru cya Jambo. Baravuga ngo depuis kuva muri 2018 abantu benshi bari bagize inteko ihagarariye Ibuka, barimo Honoré Magorane, Dr Vincent de Pagne na Aloys Kabanda, ngo bageze aho batanga imihoho bavamo, mbese basigara uyu mudamu witwa Felicité Ryamukuru ari we wenyine uyifasha umurizo. Ubu rero Ryamukuru arakomeye cyane, ni umuntu ushodekanye na Kigali, ni intore ikomeye cyane. Akaba rero ari byo bavuga bati ntibishoboka kugira ngo ukomeze wishingikirize Kigali noneho uterekana amafaranga uko yagiye akoreshwa. Ibi bintu bya Ibuka no gushodekana na Kigali ni ibintu bikomeye cyane, kuko burya muri izi ntore zose twumva hanze harimo ibice byinshi cyane. Muzi ko hari icyitwa diaspora cyane cyane hari mu Bubiligi ngo yitwa Rugari. Diaspora rero muzi ko iba mu bantu bose b'intore, abantu bose bashyigikiye FPR bajya muri diaspora. Harimo Abahutu, harimo Abatutsi, mbese ni uruvangitirane rw'abantu benshi cyane abenshi usanga ari urubyiruko. Abo bose rero ni abantu bagengwa na ambasade. Usanga iyo ambasade yabakozeho, nk'iyo habaye ziriya za Rwanda Day baba bahuriye baza ari ibihumbi n'ibihumbi. Nk'iyo iya nyuma ngira ngo yabereye mu Budage, bafata amabisi bakuzura, ugasanga mu cyumba ba Kagame ari buzemo, ugasanga harimo abantu n'ibihumbi 3, kuko icyo gihe za ambasade zikora iyo bwabaga
tukawatamo mu Bubiligi za amabisi azabatwara amabisi akagenda ari 10-20 yuzuye abantu aho mu Bufaransa bizagenda bityo noneho bagahurira ngaho rero bagakomera Kagame amashyi abo ni ya diaspora impande ya diaspora ariko hari n'umuryango wa FPR Inkotanyi umuryango wa FPR Inkotanyi nawe ufite komite yawo abo ngabo wa FPR Inkotanyi mwarabonye rimwe barahira nko muri ambasade y'Ubwongereza nabo n'abantu bashodekeye kuri ambasade ariko bari bake kuko abantu bose ba diaspora ntabwo bari muri FPR Inkotanyi FPR Inkotanyi rero nayo irakomeye ndetse nayo igenga ibyo bintu bya diaspora kuko niyo igenda icekinga ikavuga iti Yesu wacu uyu nta kigikiye amahame ya FPR mbese FPR irakomeye cyane ya hano mu Bubiligi no mu Burayi ifite komite niyo rero kizigenza niyo ndetse ishobora no kuvuga ijambo kuri ambassadeur niyo ambassadeur atubagize amahame neza ya FPR ishobora kurya kara bari aba François Ngarambe bategeka FPR akeka kaba kararangiye umuntu yarutegeka FPR hano hagarariye FPR hano abakomeye impande rero ibyo ngibyo hari ibuka nayo mwumvise ko ibuka ya hano ibifite amafaranga menshi nayo ifite komite yayo kandi akaba ariyo ibuka nyayo mbese yashinze izindi za ibuka zose ni ukuvuga rero ko ifite amafaranga menshi cyane yahawe y'imfashanyo muri amafaranga rero y'imfashanyo menshi FPR igashaka kugira ngo yagenzure nayo ifateho muzi ko ahantu hose FPR igenda ifataho icya 10 cyangwa ntabwo watunga amafaranga mpora mbivuga FPR utavuze uti nawe ndaguhaho cyangwa ndatanga imfashanyo abo bantu rero bayibuka hano bafite amafaranga menshi ariko FPR ikavuga iti mu yaduhe hari abagiye rero babyanga ugasanga byavuyemo ingorane zikomeye cyane ndetse ku buryo ntabwo ari ubwa mbere imanza zibaye kuko mu 2007 nabonye inkuru hano mu 2007 yo muri La Nouvelle de Kigali à Bruxelles via Dakar iriya munyamakuru Placide Muhigana aravuga ngo ibuka en crise il y a 10 ans uvuga ko iyi nkuru yanditse ku itariki ya 13 z'ukwa kane mu 2017 icyo gihe rero yavugaga ibintu byabaye mu 2007 ni inkuru yanditse kera yasubiyemo yanditse ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 12 mu 2007 yavugaga iki cyo gihe yavugaga nyine ibintu biri muri ibuka kuko yavuga ko ibuka imeze nabi icyo gihe bagiye no kuburana n'ubundi ariko icyo gihe ntabwo ari amafaranga babagirizaga icyo gihe ahubwo byari ibintu bapfaga ariko nabyo bifite ishingiro ni ibintu bifite ishingiro kuri ibyo ngibyo byo kuntu bagomba kubana na Kigali komite yari hari yategekwaga na Dr Kalisa Placide yishituraga ibyo bintu bya FPR ikavuga iti dufite amafaranga yacu dufite n'ibindi dufite uko twiyorganiza uko dukora ibintu byacu ntabwo rero FPR igomba kuza kureba ibintu byacu ko bimeze icyo gihe rero byarakomeye noneho FPR inyura impande ikoresha amatora ishyiraho indi komite yari bangikanye n'iya Placide Kalisa bayiha umudamu witwa Uwamariya bayihaye umudamu witwa Madame Melanie Uwamariya ni ukuvuga rero ko habaye komite ebyiri komite ya Dr Placide Kalisa na Dr ya Melanie Uwamariya iyi komite ya Melanie Uwamariya rero ni FPR yari imaze kuyishyiraho kubera ko wenda babonaga uriya Dr Kalisa Placide atabavugira ibintu uko bigomba wenda hari noneho rero icyo gihe bagiye mu bucamanza hari mu 2007 icyo gihe bagiye mu bucamanza iyo ukurikiye izo manza icyo gihe ubucamanza bw'Ababiligi bwagombye gushyiraho uwo bita un administrateur civil ni ukuvuga ko ubucamanza bw'Ababiligi bwaravuze buti ubwo muri komite ebyiri amategeko atwemerera ko mwese mutanga imihoho tugashyiraho umuntu wacu ugomba kureba ibyo bintu akaduha uko abibona akareba n'imbere ibirimo byose icyo gihe bashyizeho umuntu w'Umubirigi nyawe mwenyewe abari gutegeka ibuka nareba aracikinga abwira Ababiligi abwira ubucamanza bw'Ububirigi ko bugomba kugenda icyabaye cyo nuko kuva icyo gihe ibuka abantu bose batorwa n'abantu ba FPR usanga bashyigikiye kuri FPR batakitera amahane mbese bayiyoboka bafunza amaso n'amatwi icyo gihe rero ubwo rero nuko nguko kugeza ubu uriya mudamu witwa Ryamukuru Felicité ari witegeka ni ukuvuga ko
uyu mudamu rero rya mukuru nyine niwe witegeka nk'uko mbivuze ashodekanye rero na FPR abandi rero bariya nababwiye bavuye muri mwe na rimwe bakavuga bati ibyo bintu ntabwo bishoboka cyane cyane ko ashaka kubikoresha ibintu bidashoboka nicyo rero cyatumye bariya bavamo ndetse n'ibinyamakuru bya hano byarabivuze hari nk'iyi jambo iravuga iti hari umunyamakuru witwa wo muri Belgique witwa Marie France Kurongo yaravuze ngo depuis 1998 c'est ainsi le gouvernement qui choisit le président du Rwanda. L'association est depuis bien moins critique à l'égard du pouvoir. Uyu munyamakuru Marie France Kurongo yaranditse muri 1998 avuga ati kuva muri 1998 ni leta y'u Rwanda ihitamo umuntu wo mu gutegeka ibuka no kuvuga rero ko ibuka ntabwo ishobora kugira ikivuga ku butegetsi bwo mu Rwanda ahubwo ihora yishonyagiza ni muri ibyo ngibyo rero nukunguku uyu rya mukuru ategeka akabasiga ategeka ibuka wenyine kugeza n'igihe ayo mafaranga bakoresha batazi uko akoreshwa ubu rero bazajya mu bucamanza ariko ibi ngibi mugomba kwibuka ko byatumye nyine kubera ko ibuka yategetse ku inshingano zayo zo kugira ngo ivugane abacitse ku icumu nuko havutse undi muryango vuba ngaha witwa Igicumbi murabona bafite kuri site web bafite Igicumbi 94 uyu muryango rero witwa Igicumbi uvuga ngo ko ari umuryango ngo Igicumbi n'umuryango mpuzamahanga wiyemeje kubijwi ry'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu nzego zitandukanye cyane cyane aho indi miryango yakagombye kubavugira ihitamo kwicecekera cyangwa kwikiriza itewe n'abari ku butegetsi ndetse no mu gihe bibangamiye abarokotse murumva nyine ko ari muri niba leta y'u Rwanda ivuga iti nkuko tubibonye leta y'u Rwanda niyo ubu bishyiraho abantu bategeka ibuka no kuvuga rero ko abangaba babibonye bakavuga bati ntabwo ari byo yibuka rero nako iki Gicumbi mu kiba ibuka gitegekwa n'umuntu witwa Basabose professeur Basabose yigisha muri université yo muri Canada hanyuma no mu Bubiligi harimo abantu nka Mpayimana Jason uriya murumuna wa cyangwa mukuru wa Rutabana n'abandi ni ukuvuga rero ko ibuka ya hano ifite ingorane zikomeye cyane uretse bira by'amafaranga bayagiriza bagiye mu bucamanza hari n'iki Gicumbi nyine kivuga kiti ibuka ntabwo yateshutse inshingano zayo reka twebwe dushinge ikindi kintu muri rumwe rubanza rero uzaba ku itariki ya 9 y'uku kwezi ejo bundi kwa 4 hazamo ibintu byinshi cyane ababishoboye muzajye kumva wenda umuntu yagira icyo atoramo mu makuru avunaguye turasoma muri ikinyamakuru Chronicles Rwanda ko se wa Cyuma yagiye gusura umuntu we bakamukubita muri prison iyi ni inkuru yanditswe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11 tumibutse ko iki kinyamakuru Chronicles ari cya Professeur Kayumba Dr Professor Kayumba muzikono bamukubise prison bavuga ngo yashinze ishyaka bakamugerekaho ngo bazana umukobwa hariya ngo avuga ko yamufashe ku ngufu muri 2017 urabona we ari muri abagabo iki kinyamakuru cyo kiracyandika urabona nyine ko cyerekana uyu musaza ise wa Cyuma Hasani yagiye kumusura bakamukubita prison baravuga rero ko uyu musaza premier ukebesho myaka 72 atazibagirwa iminsi nyine yakasho bamukubisemo ngo yaje gusura umwana we bese ni bitangaza hanyuma ahangaha radio TV10 iratubwira ibyerekeranye n'urubanza rw'uyu mugabo uraye neza muribuka ko ari pasteur wategekaga iri university y'Gitwe bakaba rero mu rubanza baragiye bakamubeshyera ariko bamubeshyeraga kubera ko FPR yatekinitse ishaka kumwambura university ni university ikomeye cyane ndetse ifite n'ishami ryigisha ubuganga bamubeshyera rero ko ngo hari ibyo byabonetse yatabyemo abatutsi ariko nyine uravuga ngo abandi batangabuhamya bari bashinje uraye neza Gerard bakomeje guhindura imvugo zimushinjura abari bamushinje rero ubu ngubu barimo baravuga bati barabeshya rwose nta ibi bintu twabivuze babidusabye bakavuga rero ngo ko wari umugore bavuze izina rye ngo yitwa aho bantegeye Charlotte urabona nk'uyu mutangabuhamya ngo yaravuze ngo umutangabuhamya witwa Sibomana Aimable wari washinje uraye neza mu bushinjacyaha yahinduye imvugo
avuga ko ibyo yari yavuze yari yabihatiwe n'uwitwa aho bantegeye Charlotte ngo wamuhaye inzoga na telefone. Uyu mugore rero bose bavuga ko ari we wahatiye kuvuga ibyo bintu, ariko ubwo urumva ntabwo yabihatiye, no kuvuga ko afite ukuboko kumuri inyuma kumushyigikiye, urumva kugira ngo agurire umuntu telefone kandi telefone zirahinda. Ni ukuvuga rero ko ni bya bindi FPR ikoresha abantu kugira ngo bagire nabi. Uyu musaza rero abaye neza mu musabire wenda azabivemo, naho ubundi irebye ibintu bamugerekaho n'ibintu bikomeye cyane. Hanyuma uyu mugabo witwa Hubert Védrine muziko yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri 1994. Abantu bakomeje kumwibasira ngo agomba kuba ngo nawe yarafatanyije ari umufatanyacyaha muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko murabona ko hari umugabo rero wari muri operation Turquoise bari basirikare baje mu Rwanda witwa Capitaine Guillaume Ancel, ni ukunda kumwibasira cyane. None murabona ko iyi tweet y'umugabo witwa Laurent Larcher avuga ngo ko Védrine yatatse Lieutenant Colonel Ancel kubera kumutuka mu ruhame ndetse no kumusebya. Aravuga ati ajya akunda kumusebya ndetse akananuka mu bintu byerekeranye n'u Rwanda. Baravuga rero ko urubanza ruzaba kuri 12 z'umwaka utaha mu rugereko rwa 17 rw'urukiko ruba i Paris. Icyo gihe rero uyu mugabo nyine Ntuza Lieutenant Colonel Guillaume Ancel afite urukuta rwo kuri murandasi we yaravuze ngo Hubert Védrine ngo yatureze ngo kubera ko tumuvuga mu byerekeranye ngo iby'u Rwanda, ariko hari aho mu Bufaransa bafite ubucamanza. Reka turebe icyo bizatanga, ariko ngira ngo Hubert Védrine hari yahabaye intwari kugira ngo riguye uyu Lieutenant Colonel Ancel wageze mu Bufaransa akagira ingorane cyane, noneho akijundika ibintu byose byakorewe muri operation Turquoise akagenda abeshya, ndetse yageze acomekana na Kigali niho bashobora kuba baramuhaye akantu kagaragara nka bya bindi twavuze kuri uriya mugabo witwa Andrew Michel wahoze ari minisitiri w'Ubwongereza. Iyi nkuru ya Himbara iravuga ngo Tribert Rujira ayo batwa nawe ntabwo yemeye ibihano bamukatiye. Urubanza rero rwamukatiye muzi ko yari afite iki kizu kitwa Trade Center, barakimwambuye rero. Tubivuga ukuntu bambura umuntu ibintu byo ngo uko yahunze, muzi ko nawe yacudikanye na FPR ndetse yaranakomeye, yabaye yize no kuba umubitsi wa FPR, ariko yarakomeye cyane, afite ibintu byinshi mu Rwanda. Murabona nk'iki kizu cye ngo bamukatiye rero imyaka 10. Hanyuma indi nkuru nayo twusoma muri iki kinyamakuru cya Himbara Medium iravuga ko Kagame agomba kuba afite ibibazo bikomeye cyane. Hariya amaze kubona ko ingabo z'Abagande bazemerewe gutera muri Congo. Himbara yaravuga ati Kagame afite ibibazo bikomeye cyane, umutwe ugomba kuba umuzunguruka, kubera ko ejo muri ku itariki 5 y'uku kwezi nibwo hatangijwe igikorwa cy'umuhanda uzahuza Ubugande na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Uwo muhanda ukaba uzaba ufite kilometero 223, ukaba utangiye kubakwa, hanyuma ukazanyura za Beni ugakomeza Goma ukagera Butembo ukagenda rero ukagera ku Burundi. Uwo muhanda rero uzaba ukomeye cyane kubera ko muzi ko u Rwanda rwafunze umupaka n'Ubugande. Ubu rero Abagande barimo bashaka ukuntu bava muri ubwo bwigunge, niyo mpamvu batangije uyu muhanda. Ariko ikindi kintu gutuma Kagame umutwe umurya ni uko Tshisekedi yemereye ingabo za Uganda kuza gutera inyeshyamba za ADF muri Congo. Zahuye rero muzi ko ADF barabivuze cyane mu makuru, ADF nayishyigikiwe na Kagame, no kuvuga ko ariyo abasirikare b'u Rwanda baguye benshi kubera ko umuriro waratse hariya, kuko Uganda yarashikoresha indege na ziriya mbunda zikomeye za Katyusha zivumeza ibisasu bikomeye cyane. Abasirikare b'u Rwanda rero bagomba kuba barahaguye ku bwinshi. Maze rero reka turekere aho, ngira ngo amakuru twayaciyemo y'iki cyumweru ni menshi cyane nk'uko mbabwira. Ibindi ubundi ngaho rero mwirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.